Ndagusuhuje wowe udahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio, ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ni amakuru ababaje, ni amakuru ateye agahinda yongeye kumvikana mu karere ka Muhanga nyuma y'aho umuturage wo muri kano karere usanzwe ubana n'ubumuga akomeje gutaka atabaza umuhisi n'umugenzi, arimo arataka atabariza leta y'u Rwanda bitewe n'ibyo yakorewe n'ubuyobozi bwo muri kano karere ka Muhanga. Mbese uyu muturage ukomeje kwijojota cyangwa kuvuga nabi ubuyobozi bwo muri kano karere yaba yarakorewe iki n'ubu buyobozi? Mbese kuri ubu ubuyobozi bwo bwaba bwatangaje iki nyuma yo kumva amarira n'agahinda uyu muturage akomeje gutangaza kandi ashinja ubuyobozi ko aribwo bwabugizemo uruhare? Mbese kuri ubu ubuyobozi bwo bwaba bwatangaje iki? Ese abaturage, inzego zitandukanye ndetse n'abandi bose bagiye batandukanye baba batangaje iki nyuma y'uko bumvise amarira n'agahinda y'uyu muturage? Gumana natwe muri aya makuru yacu uyu munsi ubundi usobanukirwe byinshi kuri iyi nkuru. Gusa niba ari ubwa mbere dusuye, ndakwinginze jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, tukandaho n'akazogera kaza nako ntugasige nako uhita ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Reka twitse gatonya ubundi tuze tubavira imuzi n'umuzingo iby'aya makuru akomeje kubabaza abagiye batandukanye yongeye kumvikana mu karere ka Muhanga. Reka nongere mbaye ikaze bakunzi ba KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Umubyeyi usanzwe ufite ubumuga arimo arashinja inzego z'ibanze kumuhohotera. Mbese uyu mubyeyi uri murirwa ushinja inzego z'ibanze ko akomeje kubabaza abagiye batandukanye yaba yarakorewe iki? Kuri ubu abantu bose bumvise iyi nkuru yabateye agahinda, ndetse n'abaturage baturanye n'uyu mubyeyi ngo wahohotewe n'inzego z'ibanze ngo nabo bakomeje guterwa agahinda. Uyu mubyeyi uvuga ko yahohotewe n'inzego z'ibanze yitwa Nyiraburindwi Marie Claudine, usanzwe ufite ubumuga. Arashinja inzego z'ibanze kumuhohotera zikamukura hafi y'ibitaro yivurizagaho, naho afite akazi bakamutuza aho atazongera byose kubibona. Ndavuga kubona aho yivuriza ndetse no kubona aho akorera akazi kamuhaga icyo kurya. Uyu muturage witwa Nyiraburindwi Marie Claudine avuga ko yaratuye muri santere ya Kabadaha mu murenge wa Mushishiro. Avuga ko aho yabaga mbere byamworoheraga gutega imodoka ijya kwa muganga i Kabgayi muri kano karere ngo kuko ari hafi y'umuhanda wa kaburimbo, ariko ibyo byose ntabwo akibibona. Uyu mubyeyi avuga ko usibye umuhanda wa kaburimbo yari aturiye aha yabonaga n'ibiraka byo kudoda imipira y'imbeho y'abanyeshuri, akabona ibimutunga we ndetse n'umuhungu we yari yarabyaye. Uyu muturage ukomeje kubabaza abagiye batandukanye, ukomeje gutakira leta y'u Rwanda, witwa Nyiraburindwi avuga ko aho ubuyobozi bw'akagari n'ubw'umurenge bwa Mushishiro bwamutuje ari mu birometero 15 werekeza ku rugomero rw'amashanyarazi rwa Nyabarongo, bityo atazongera kubona ubuvuzi ndetse n'abakiriya mu buryo bumworoheye. Aha uyu muturage urimo uratabaza leta y'u Rwanda ndetse arimo aratabariza umuhisi n'umugenzi, ubwo yari arimo araganira n'itangazamakuru. Aha yagize ati inzara igiye kuwutsinda mu nzu natujwemo, kandi aho nabaga ntacyo hari hantwaye. Ati rwose nibongere ibihangane basubize aho nabaga.
uyu Nyiraburindwi avuga ko kugira ngo agere kuri kaburimbo bimusaba itike y'ibihumbi 2,000 by'amafaranga y'u Rwanda kugenda gusa, udashyizemo no kugaruka. Urumva kugenda no kugaruka ni amafaranga ibihumbi 4 by'amafaranga y'u Rwanda. Aha uyu muturage yagize ati ibi byose babikoze birengagije ibyo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu yari yarabasabye, kuko yabwiye ubuyobozi bw'umurenge ko bugomba kunuza hano Kabadaha. Yavuze ko ibi bamukoreye ari ihohoterwa rikabije, kuko n'umwana we w'umuhungu afite yaretse kwiga kuko nta mafaranga yo kumugurira ibikoresho by'ishuri n'impuzankano yabona, ngo kuko aho yabikuraga ntabwo akihakorera. Uyu mubyeyi kandi arashyira mu majwi Gitifu w'Akagari ka Munazi Bagwaneza Fulgence kuko ari mu bamurenganyije. Kugira ngo tumenye byinshi kuri iyi nkuru cyangwa kugira ngo tumenye ibyo uyu muturage arimo arashinja uyu Gitifu w'Akagari Bagwaneza Fulgence, twagerageje guhamagara uyu Gitifu urimo urashinjwa n'uyu muturage. Ntiyigeze yitaba telefone ngendanwa ndetse nigeze anasubiza ubutumwa bugufi twamuhaye kugira ngo tumubaze koko niba ibyo uyu muturage arimo aramushinja ari byo. Umunsi umwe azatwitabira cyangwa akadusubiza ubutumwa bugufi tuzabigarukaho mu makuru yacu tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Si ibyo gusa kuko twahise tugerageza kuvugisha umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Muhanga, Mugabo Gilbert, aho yabwiye itangazamakuru ko aho batuje uyu mubyeyi ufite ubumuga ari mu isambu y'iwabo, ngo kuko ariho yavukiye. Aha uyu muyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Muhanga, Mugabo Gilbert, yavuze ko Nyiraburindwi nta tandukaniro afite n'abandi baturage bakeneye ubufasha, kuko buri wese agiye yifuza gutuzwa aho ashaka bitapfa gukunda. Aha uyu muyobozi yagize ati ntabwo umuntu wese azatura mu mujyi. Mu nzu ya Nyiraburindwi yatujwemo nta ntebe n'imwe irimo, nta biryo afite, ndetse n'umwana we ahora yigunze iruhande rw'umubyeyi we kandi yarataye ishuri. Niyo mpamvu uyu muturage arimo aratabaza leta y'u Rwanda ngo igire icyo ikora, ngo kuko arababaye cyane bitewe n'uko abona umwana wiwe yataye ishuri. Uyu Nyiraburindwi afite amabaruwa y'uwahoze ari Minisitiri w'Ubutegetsi mu myaka yashize Kaboneka Francis, isaba ubuyobozi bw'umurenge wa Mushishiro kumutuza hafi, ariko ibyo byose ntabwo byigeze byubahirizwa. Tubibutse ko iyi ari KN Radio ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Iyi ni inkuru yo mu karere ka Muhanga, aho umubyeyi usanzwe ufite ubumuga arimo arashinja inzego z'ibanze kumuhohotera nyuma y'uko zigiye kumutuza aho adashaka, zikamukura aho yiboneraga umugati ndetse akabona naho akura ubushobozi bwo kurihira umwana wiwe w'umunyeshuri yigaga. Bikomeje kubabaza abagiye batandukanye bose bo mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane abatuye muri kano karere ka Muhanga. Ndagushimiye we twabanye mu makuru yacu uyu munsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusubiye, ndakwinginze mukunzi wacu, jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uhita ukandaho n'akazugira kazana ko ntugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Si ibyo gusa kandi ugomba no kujya ahatangirwa ibitekerezo ukaduha igitekerezo cyawe, haba ari igishima ibyo dukora ndetse n'ikitugira inama ibyo twazahinduramo mu makuru yacu tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio.
mu gihe kandi umaze kumva iyi nkuru yisangiza abandi kugira ngo nabo bumve aho ibyiza biri ko nta handi ari hano kuri KN Radio. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe umunsi ku wundi.